Umwana wanjye aziga ikiyede, nabwo nibabonekamo imibare nzamuvana mu shuri. Zamuvana mu iki? Imibare na kompiyuta umwana wanjye ntabwo mugomba kuyiga. Aziga economy, urumva, yige geography na chimie, yige na nyoko. Urumva yuko ibintu byaragoranye pe, byaragoranye, byaragoranye. Mu bintu umuntu yize nta na kimwe bazanye. Umuntu ni ukubaza ko leta izategura ku tuntu umuntu yize. Multiple choice, multiple choice. Wigeze wiga multiple choice mwa? Hambaye ingada. Ayo mafaranga tuzaga. Chano ya umuntu uzajya wenyine, umuntu azayifungisha iyo chano yawe. Njyewe nari nzi ko ndazarangiza. Kurangiza ni ukubera Imana. Multiple choice ya 55. Multiple choice 55. Ngubu njyewe nari nzi ko ngiye mu bintu byose nize bazabizana, ndagenda ndara amajoro niga amakaye yose, nda n'isomo bigeze bategura ibyo batwigishije. Urumva ibintu ni hatari. Ahubwo ikigaragara cyo ni kimwe ma Caritas b'abarimu bategura ikizami bashaka ko n'abandi bantu biyongeramo, bashaka nyine babona amahirwe yo gutsinda, babona akazi. Bazanagamo ubwenge bwinshi. Kuki se badategura ibyo twize? Iyo abarimu bacu bari kudutegura, bazakora badukurikiye. Iyo abarimu bacu bazabaha nyina. Iyo abarimu bacu bari kudutegurira tubonaga byoroshye. Nzabiye bazakora badukurikiye. Tica twagutegereje vatu yongobe siyonuze. Double J, Double J, Double J. Niwo wari wabuze. Ngira icyo ubwira abanyarwanda nyuma yo kumaze gusoza, njyewe numiwe. Njye ntabwo ndasoza. Uzasoza ryari ubwo niba utarasoza? Usoje icyiciro kimwe uzajya mu kindi. Ntabwo ngisoje, ntabwo ndagisoza. Ugiye kugisoza. Uzaje kubimbaza kwa gatanu. Yambaye nga data.